Rayon Sport itegetswe gutanga 22,000 by'idolari, mu manyarwanda ni hafi miliyoni 30. Rero ibi byatangajwe n'impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku isi, FIFA, yategetse ko ikipe ya Rayon Sport igomba kwishyura Robertinho 22,500 by'idolari, mu manyarwanda ni miliyoni 30, mu gihe kitarenze ukwezi n'igice. Bitaba ibyo ikagirwaho ingaruka zirimo kutemererwa kwandikisha abakinnyi bashya. Ibi bibaye nyuma gato y'aho Robertinho areze Rayon Sport nyuma yo kumwirukana. Umutoza Robertinho uherutse guhagarikwa n'ikipe ya Rayon Sport kubera uburwayi, yayireze mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, FERWAFA, asaba kwishyurwa 20,000 by'idolari by'imishahara y'amezi 4 mu gihe kitarenze ibyumweru 3. Hashize iminsi 30 Robertinho ahagaritswe na Rayon Sport, aho yahawe igihe cy'amezi 2 adatoza, bivuze ko atazongera kuyigaragaramo muri uyu mwaka w'imikino. Iyi nkuru mbibutse ko ni inkuru ikinyamakuru cyasohoye mu kwa gatanu k'uyu mwaka wa 2025, ku itariki ya 14. Rero kuri ubu uyu mutoza yamaze kwandikira FERWAFA asaba kwishyurizwa imishahara y'amezi 4 ingana n'20,000 by'idolari, kandi nabyo bigakorwa mu gihe kitarenze ibyumweru 3. Bitaba ibyo akiyambaza ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi. Robertinho w'imyaka 64 ahembwa 5,000 by'idolari buri kwezi. Yaherukaga gusaba Rayon Sport kumwishyura iby'imugomba agasubira iwabo muri Brazil kuko ntacyo ari gukora i Kigali. Tugarutse 2024, uyu mutoza Robertinho aho yari yahuye n'ikipe ya Musanze FC mu kwa 11 ku itariki ya 7, aho Rayon Sport yatsinze igitego 1-0 bwa Musanze FC, aho uyu mugabo Robertinho yatangaje ko iyi kipe urwego iriho ishobora no gutsinda amwe mu makipe yo muri Espagne, aho yatangaje avuga ko ikomeje kumera neza ndetse ubu yanakina na Real Madrid yo muri Espagne. Yagize ati: "Imikino ya mbere twanganyije nari mushya, ntabwo nari nzi amazina y'abakinnyi, gusa nagombaga gufata inshingano. Nyuma y'aho twahinduye buri kimwe, dukinana umutima, urukundo, ubu turi ikipe ikomeye, twanahangana na Real Madrid." Yasobanuye impamvu yahangana n'ikipe y'ikigugu ku isi. Atuzi impamvu: "Ruhago ntabwo ari amagambo, ni impano, uyifite wakina rwose." Vinicius Junior akiri umwana yari umutoza w'ibijyanye n'imbaraga, icya mbere ni impano. Ushobora kwibaza uyu mutoza ni muntu ki? Uyu mutoza ni umutoza wavutse mu 1960, yaramaze iminsi ari mu biganiro n'ikipe ya Rayon Sport. Uyu mutoza yavutse mu 1960, aho yatoje ikipe ya Rayon Sport. Uyu mugabo w'imyaka 64 niwe uheruka guhesha Rayon Sport igikombe cya shampiyona yatwaye mu wa 2019. Si ibyo gusa, kuko ni nawe wayigejeje muri 1/4 cya CAF Confederation Cup, igasezererwa na Enyimba yo muri Nigeria. Nyuma ya Rayon Sport, Robertinho yatoje amakipe nka Vipers SS yo muri Uganda yahesheje igikombe cya shampiyona, Gor Mahia yo muri Kenya yamazemo amezi 2, ndetse na Simba SS yo muri Tanzania ari nayo aherukamo. Incamake rero y'umutoza Robertinho niyo ngiyo. Mukomeze kudukurikira mukanda subscribe kugira ngo mujye mubona andi makuru yacu agiye atandukanye, muhezagirwe.